Zero mwese mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV kuri kanali plus ni 388 kuri Star Times ni 104 kabisa mwese mufite decoderi za Star Times muzigure vuba vuba kuko ibintu bigiye kuba bishyushye muri iyi sama birabara umuriro ukomeye cyane ubwo rero mbabwira ko twaje nyuma y'incamake mu kanya kabisa muzi mbabwira ukuntu gahunda zifashe mbabwira ko karimo Benzema yagiye kuyoresha igitiyo nkubwira ko muri Ferwafa witwa Munyantwara Alphonse kabisa yisanze ari wenyine mu kazi cyo kubisesengura turebe ese ko Munyantwari Alphonse ataramenyereye muri football akaba yisanze ari umukandida rukumbi ese iyo aba ataraza muri football hari kubura umukandida cyangwa kujya muri police ni transit turaza kubireba turebe ese ibingi bizarangira ryari aho usanga ibintu bikorwa ku buryo n'umwana w'uruhinja ashobora guhita bisesengura akavuga ati ibi ntabwo byari bikwiye hanyuma kandi turaza kuba tuganira kabisa mu gihugu cya Tanzania yitwa Saido Ntibazo Nkiza antibiotic ibitego 15 yamaze kubigeza nyuma yaho arayakabukiye ikipe ya police Tanzania ibitego 5 muri 6 kuri kimwe ikipe ya Simba yatsinze ikipe ya Police Tanzania kabisa ara mu gihugu cya Tanzania nako yangana yo yagayikiragaho itwa Soko Yine Stadium inganya ibitego 3 kuri 3 n'ikipe ya Mbeya City kabisa ikipe yavuga gitirekana twe twikure mu mirongo mibi cyane hanyuma kandi ikipe ya Young African zarangije half time itsinzwe 3 iza kubyishyira ifatanyije n'uwitwa Bernard Morrison kabisa hanyuma kandi turaza kujya muri CAF Champions League niho byakomeye uwitwa Tesema uyu nguyu Tesema we yesi ni umusifuzi mpuzamahanga w'imyaka 43 n'ugomba gusifura umukino wa nyuma rero ugomba guzarahira na Wydad ariko umutoza wa arahiri na komite yose ari bavuga bati uyu mutoza yadusifure buryo turatsindwa ati ntitumushaka ariko kafi kavuga iti twe turadesigna mwe mukakira ntago ari mwe mudutegeka hanyuma kandi turaza kuba tureba ese bimeze bite hirya no hino mu Rwanda ikipe Kiyovu yasaze iri guhanagura ikubita umunsi n'umugenzi ishyira ku ruhande babiri muri staff technique bamaze kuba mu kanya grosse barabwiye ati mwarakoze kwitabira amarushanwa y'abakuru nyuma kandi rero ndaza kuba ndi kumwe na Sabimana Kayitare Serije bimeze bite ni fresh meze neza uyu wa gatatu urabona atari ibibazo cyangwa gatatu biraza kubyara nta bibazo nabyo umuntu yaramutse aba yaramutse mpaye nta bindi bibazo reka reka ubushyuhe nabonye bwagabanutse mu kirere cya Kigali icyo se umunsi bwagabanutse harakantu kagara tukomeze twizere ko biruza kugamanuka mpaka Dukomeze kwizera ko buruza kugamanuka mpaka. Eh, bishobora kuza kuba uwa gatatu uje amafu by the way. Eh, byaba ari sawa cyane kubera ko izuba tumaze iminsi tujyota kabisa. Turyumva kabisa turi kuryumvira mu bwonko. Mu ryumvira aho bita mu bwonko bw'ikirenge. Iri kuri riri kumena ijya tungurira inda urugo agahanga. Asa bavuze ijya tungurira inda urugo cyangwa bavuze ba bantu bitirira ari hatungo. Oya. Kubera ko iriratungurira n'urugo rigira gahanga komeye cyane uziko riratunga ushobora kuri kubita nk'icyo bita ipiki ukagira ngo ryapfuye mu kanya magahurira nka KCT irinyanyagira reka ariko se ushobora kugira ngo wayishe ndavuga imbwa ukavuga uti wenda nyiciye ku muhima hano muri Feruje ako ntigira umujinga wikoza kurya nyuma mugahura ubu ntiyahita kwataka nagari nka ryatungo si nka ryatungo rya rindi se ryiryohesha birayi si nka ryo nabonye nabonye uri squash rita ari kwataka kagururika gaca diriya iriri uri squash akagururita ari gaca eh ni direct bimeze bite se uyu wa gatatu warantu uri bunjyana hari tangazo hano uri kureba umuntu wese wifuza kuzaza gukavaringa marato ya Kigali mpuzamahanga izaba ku itariki 11 ejo muri kwa gatandatu baravuga bati rero yakandikira witwa Ligo Galouf mu gikari kanze mwandikire kugira ngo uzabone icyo bita badge coverage cyangwa se accreditation pass kanze mwandikire nzaha ngira uti nitwa Serge Sabimana Kayitare nkorera BTN TV mu kitwa Sports Zone gata bikurikirana ndabizi ndashaka kuzaba mu gitondo cya kare kuzaba ndi kuri BK Arena ndeba abitwa ba Hakizimana John turimo turamenya ariko ari company imwe muzitumanaho buryo inyandikira message niba ziba zayobye umwe muri company zitumanaho no mu Rwanda ngo turakumenyesha ko urubanza LP0013 2021 TGI Nyarugenge ruzakorerwa pronouncement ku 28/6/2023 saa 8 kuri TGI Nyarugenge murakoze nda bashaka kuzaya ku kavaringa cyangwa kujya kureba uko bimeze isomo ry'urubanza ryimuriwe ku wa 7/6/2023
buri genye ni message ndayibona niba ari umuntu kandi singiriye simu kadi by the way iyo message zite eh ntugiriye simu kadi ubwo banza rukureye ah yarakareka nase Airtel zakorisha mama none si kampani niyo itanga icyo bita impuruza ese ko namuntu wandezero barukureba nyamara reka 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 kandi buri gihe bigora babihindura aha ziza ari imanza nka 200 ndetse nakugira utunga Airtel mishwi ase nubwo barahitunze waba utayi waba uyihuza neze babwirwa n'icyo kufite MTN none se ko message zanye n'iyo ndabona mu mutanga izo message afite mana nimero yavuga ati yarayisevinze kuri simu we ntagiza nka nimero iza nyine nka kuri ya kampani nyine izira kampani ikoreza message none ubwo urabikemurute ugereza ategereza uzageyo ndese se gukora iki uzageyo nyine gukora iki banza bagwa ije na wowe uzageye gukora iki aho nganye no kubura nibishoboka ibyo gibe wowe uzageye je nzifate nije mure nibibaho nyose uzabuye muye uzabuye mu rubanza kureba uko bimeze nese rwa narazigamo nandeze hari ikintu bagushinja se ntabwo handitse ngo urubanza uregwa mu handitse wese hari ikintu bagushinja oya nonese barambwira ngo rwa rubanza ngo ngisomwe ngo rubanza ngo TGI ndese wowe ukoze urebe uko bimeze nibibaho wende ngo ngo utagaruka nibishoboka utagarutse watugusura nibishoboka nibishoboho sishobora nibishoboka rwose hanyuma turi kumwe na J yasana ya mu gakombe kabisa hano murayireba ngiyi mutagira ngo wenda ngo kaba ari agacupa ngo twafashe ukamonyesho eh mafaranga 200 ivumbi rigatumuka hano muri isama rero turimo mu mpeshyi akantu kakuyamba muri firigo kano kagutabara se akantu rwose kagukorera gashya ukakamara udakwiye ku muntu cyane ndio gukora ku muntu urabukuyeho kangaka akantu yokuye ku muntu ubundi rwose kakuye iyo mu gakombe rwose ngiye nago buri kuryoherwa cyane kanze mitirisho wayibonye mu gakombe muri show business wabonye ko Juno agiye kudutamo eh album chakozo ndimbe twa zezenge zezenge rwose no azaba ari nk'umuntu w'isurubu bari kuvuga ako ari ari ahubwo nje nke naketse ko azaba ari kuvuga ko yigira zezenge akereka abantu ko nta kinazi kandi akize ubwo wasanga azababwira Ariel Zazama akarere barara. Singaho nigaramiye. Aki arimo aramubwiye abafite ikibazo gikomeye. Hanyuma je yasari mu gakombe rero witwa Ariel na Juno tugomba kuzeha akaba yinywa ibintu bikagenda neza cyane. Amafaranga 200 muzigure ku mabotika, ama restaurant, ama bar, ama soko ahantu hose. Hose. Nizo bita hari udusoko two muri quartier bita ngo sasa igitenge. Cyangwa se agasasa ngutiya. Kandi se bari barimo arabyinira murera. Iyo kandi aho bita mu gasasa ngutiya cyangwa se sasa igitenge. Umuga umugaso sangutiya basa singutiya se nubango hariya ni wabona envelope nese basa singutiya nubango abakecuru mu cyaro ntago inyara agenda niba ashaka mifunga ibiri bijumba agatashye ngo tukanaga amakuru ahita ashyiraho igitenge gutyo ugashyiramo akanyanyagira mpamvu byita mu gasasa ngutiya cyangwa se sasa igitenge dushyiremo kabisa kandi nari nzi ngo ubwo rero jiza sana ziba zari muri ama boutique barebana n'agasoko ziba zuzuyemo cyane umuntu se kari ku nyakura arashaka ko dusangira prime ya rayon wese munyereke ndebo arashaka ko tuyinywamo kandi badukurikiye cyane nase arayifite hari umuntu umbwiye eh prime muze Jeff aramwe ngo soko batwita ndaburaye ngo muri ndaburaye ndaburaye hariya rero umuntu ajyana agatenge agatavuga ati shyiramo cyacu rufite ingutiya nenda akavuga ati shyiramo nta bya envelope burije ntaburara ariko nibyo kubera ko hariya n'ubundi hariya ubundi utavuga ati aya 500 semana isi nijoro biraza kurya imifunga ibiri bijumba ukanyanyagira imifunga ibiri bijumba rwose ugataha ukarya ukaryama hanyuma eji yasana rero muri turiya tubutike tuba turebana n'ayo masoko nuvuga ngo iri ahantu hose mugende muyigure muyigure ku bwinshi kugira ngo tuzinjire muri sama ibintu bimeze neza cyane kabisa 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 hanyuma Serije tugiye muri Ferwafa mu nama nyine ku rusange cyangwa se mu matora ya Ferwafa umbabarira uyu munsi rwose ntuze kugira ubwoba wirekure uvuge ubwoba bwikize nta muntu ugufunga ubwoba bwikize meze njye ari message nawe urumva ari message nawe z'urubanza ku munsi wejo ya message nyona buri munsi ariko sinzi imvano yayo ku munsi wejo urari kisobanuye tu komisiyo na karaka na cyangwa komisiyo y'amatora muri Ferwafa iravuga iti rero mwari yamamaje koko
atari ko hari abemewe n'abatemerewe turitsa cyane ku mwanya wa president wa Ferwafa rwose kuko nagize ibitekerezo byinshi ndi ngenye navuga ni ninkomeza kubitekereza cyane mbi yahingingo nshora gusara umutwe umwe ko yigira inama yo gusara uwitwa Munyantwari Alphonse si wabaye guverineri n'amajyepfo n'amajyepfo Alphonse kuko si yaje gusimburwa na Kayitesi yabaye gavana w'amajyepfo wa muntu wanabireba kuri Wikipedia Munyantwari Alphonse rero ntabwo ari umuntu arumenyerewe muri football cyangwa se umupira w'amaguru cyangwa se muri sako cyangwa se mu ruziga rw'umupira w'amaguru Munyantwari Alphonse mu minsi yashize hari mu kwa gatanu ndumva hari tariki 28 gutyo tariki 28 zingahe gutyo 22 polisi yavuze baravuga bati twahinduye ubuyobozi baravuga bati tumugize president wa police fc yego akigirwa president wa police abantu baravuga bati nyamara ibintu mubyitondere bamwe baravuga bati unyamara Munyantwari Alphonse ni ugiye kuyobora Ferwafa ati kandi azaca mu mwuma kipe atavugirwamo ubwo byavugwaga atarabawe tukavuga turebye ibintu ushobora gusanga ari amagambo y'abantu no guhimba hima no gushaka gushyushya inkuru yewe burengerazuba nari burengerazuba ubwo Western Province kabisa ubwo baravuga bati rero hari ikipe mu makipe agiye kuzamo noneho bikubitana nuko hari amakuru urumva ko afande Mubaraka Muganga yavuze ko gahunda zatangiye kuba nyinshi urakavuga ati yamara Munyantwari Alphonse arayobora APR ntabwo ntibyari gukunda byo mwaganye umuntu akubwira ati bavuze ko APR igiye kugiyoborwa n'umusivile ati gutya na gutya kugira ngo abantu bafite inshingano gutyo n'iki n'iki babone ukuntu bisanzura nyine bazikore zindi bashinzwe polisi ibiramutanga ntabwo polisi yamutanga ibiramutangaje ati uyu ni president w'ikipe yacu haciyemo igihe gito n'amezi abiri atatu nta tatu ntagaragira harimo ukwezi kwa kabiri haba haje gutanga kandidire za Ferwafa urahamaje kuba yanamenye ko rusange nagiyemo ari mu gitondo cya kare Munyantwari duhurirayo mbere y'uko inama nayo kusanya na terano rwose baronje baranamwaki mbere y'uko itangira bamwakira nk'umunyamuryango mushya umunyamuryango mushya uje muri Ferwafa uhagarara ikipe ya Police Football Club umugabo baramwakiri inama nayo kusanya ya mbere barayatendinze ubwo urabizi ko bushize nabahaye raporo yayo bavuga ko abantu bagomba gutangira kwiyamamaza kandidatire rero ziratangwa ku munsi w'ejo rwose dusanga Munyantwari Alphonse ni kandida inika cyangwa se bita umukandida rukumbi we wenyine wenyine ku buyobozi bwo ku mwanya wa perezida wa Ferwafa birangira rero ari wenyine kandi mu gihe Munyantwari Alphonse yari ataraza muri Ferwafa ataraza muri sirikirere y'umupira muri isako y'umupira nta muntu watekerezaga ko wenda ashobora kuba yaza hawe atarinjira muri polisi nta muntu watekereza ko nta muntu atekereza ko ibintu byashoboka ashobora kuba yaza kugeza ubu ngubu urega kugira ngo ibintu byore kugira ngo babyumve neza nimba ari niko umuntu uzayobora Ferwafa kuko mu mateka ya Ferwafa umuntu wiyamamaje ari wenyine ntigeze atsindwa uyu muntu tukigeze hanyuma rero kibazo nibaza Serge umfashe na rayi nibaza bukanyeraho ngenda ngo Munyantwari Alphonse iyataza muri polisi aya matora kawa kuri mwanya wa perezida hari kuba undi muntu ujya kandi bahari nicyo nibaza ubu mu bantu bose bava ngo bazi umupira bose habuze n'uyu kuko impamvu bigaragaza ko ari wenyine wayitanze mu bagiye batakara televiziyo ngana nko kuri mwanya wa komisiyo usanga ari abemerewe n'abatemerewe none wowe n'umwe wemerewe uvuga ngo nta wundi muntu ugeze ugitanga niyo wenyine wayitanze kubera ko iyo urebye ku rupapuro kuri imbonerahamwe usanga hari nk'ariya gacinyarari harimo abemewe n'abatemewe bavuga ngo abazitanze bose kuri uwo mwanya babashyiraho bakerekana uwemerewe n'utemerewe bavuga ngo ku mwanya wa perezida Alphonse niwe watanze wenyine aranemerwa ikintu cya mbere njye maze kubona muri Ferwafa uno mwaka ariko gitandukanye n'izindi Ferwafa twagiye tubona izindi Ferwafa wenda zazagamo abantu basa nk'aho bafite nosiyo y'umupira ho gato bafite hano hurira nawe ariko ubanza none uwo wagiye kuduha uzi kuyobora umuyobozi umwadministrateri bashobora kuba wenda batekereje kutubwira ati reka tubaho uyu muyobozi ugomba kubayobora baduha umuyobozi apana wa wundi ushobora kuvuga ngo ndi hagiye nshinge ekipe yanjye ni nzayirwanaho mpaka apana wa wundi ni Olivier umaze imyaka irenga icumi mu mupira w'amaguru yego
Naketse ko noneho uko na degore mu pira maguru arahuze. Degore se Nimo nawe wayoboye manda kayirangiza mu myaka 10 ishize. Nabasiza mu pira bari bahuze. Kumva bakabahinduye umuvuno se. Geraketse ko bavuze bati bande. Abagomba gushika. Koko yaramaze muri yamaze kugitike. Ikipe ni imare komandasi. Aho bantu uri kuvuga ni bande. Ikipe ni imare komandasi. Abatumye injije muri pole mu ikipe ya police. Bamugani ubushobozi bamubonyemo. Bakakumbya ngo no mugiye mujya kuyoborana bicanganiye. Ubuyobozi polisi FC yamubonyemo. Aba yataramara n'amezi atatu ibu mubonyemo. Ferwa. Itumwe rero ngati genda. Nuba ngo polisi niyo yare yatanze Ferwa ku ijisho ryo kureba neza Alphonse rwose. Ubundi ubundi ukuntu tuba tubibona akenshi. Uretse wenda nka Olivier twabonaga n'umundi twavuga ko azi umupira. Tundu yari yatinze kuza muri film ariko ibintu byananiye Olivier ibintu bya baramenaya kadanana oya se kumutega iminsi Alphonse yabishobora Alphonse azayobora ndabizi kuko ariko ibintu byananiye byananiye nize imana Olivier mugabo kafu ori iri hanzu kuyobora mana we ibintu byananiye retired Sekamana Jean Damascene bikananira ba bega bagakoraho bikanga za kafu basunika bigakunda ibintu nzamwita Vincent de Gaulle yavuyemo akiruka akavamo akigira mu buhinzi ibintu byananiye umuntu bita hadasizaranyije manda kada abantu abagabo nkabari abakomeye Ferwafa akavuga ati giye wapi njye naketse ko urukundo Munyantwari Alphonse ndi kwibaza ikibazo utaransubiza iyo Munyantwari aba adahari ni ikigaragaza ko nta wundi muntu muba muri football utari kuyiyobora ko nta muntu n'umwe ugeze itanga ubyibuze yangwe urumva iyo Munyantwari Alphonse aza kuba adahari byari kugenda gute yanze yuko zagombaga kuboneka undi ariko undi wagombaga kuboneka kimwe nshaka gusanga hari urutonde runini ko zanyura bakurikira ko bati Munyantwari n'ibyanga tuzazanuye ubwo bitewe n'ababigena bande se babigena wanze kanonze kubambwira nese cyo gukora kwe umuntu waza wewe wavuze ngo ntibabishaka umuntu waza Munyantwari Alphonse ababishatse nyine ntabamuze muri police bande se nabo yobuze abagomba gukira umuyobozi wa police FC ari mageze muri Ferwa n'abuze police n'icyo arabuyobozi muri Ferwa ariko nita na yemerewe muri makipe yemerewe gutanga umukandida uranga amakipe yose mu Rwanda yose abantu bayabamo abanyamuryango ikipe ya police yo nyinshi ashaka kwiyamini igatanga president wa Ferwa ako umwaka washize mpamvu nkeka ko ndari nabo batinyiye ruranyirwa ruyikuyemo ku munsi wanyu cyane aravuga ati giye rwose ku munsi wanyu mama to ndeke baba mukuru araranga urugabone nk'iki ugabone nk'ine urugero ntanze rudahuye ariko murahita mu byumva uzafate nk'ihene ufate amazi ushyire mu ibasi ushaka kuyiha amazi uvone ifite inyota none yibonemo Ozibe shigi inyuma irebe mu ibase y'amazi iyo yibonemo igicucucu cyayo izasubira inyuma igukandagira ishaka inzira bigucanga iyo ikibonamo rubi rero nawe yabonye bikomeye yarebyemo abona birakomera avuga ati ngewe hano hantu mundeke ndagiye rero iyo iyo ataza kuba Alphonse nundi agomba kuboneka undi ntabwo ari kubura byanze bikoze uko ama ekipe yo mu Rwanda zihagije kati ya nini uko cyaje kuri imwe none kuzangira vuza ati giye mungira icyizere atariko ntabwo rwose nzi yamaze atariko nubundi ngiye kurya iminota y'ubusa ngira ngo ntago bari kubura kuko abayobozi mu ekipe b'abanyamuryango bishyira mu by'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa ni benshi cyane rero ahubwo ngiye nkeka ko icyo twakwiye kwibaza kiruta ibindi Munyantwari Alphonse we aje kuyobora nako aje kuzamura kugirana kura Ferwafa no kugira igeze cyangwa aje kuyobora Ferwafa ibyo biratandukanye sada ashobora no kuza kubishyira ku murongo avuga ati imiyoborere mugire gutya we kora iki akabiherera abatekinisi ni nako byakabye bigiye yes niyo nyine ndiho ndibaza aje kuvuga ati wowe ushinzwe iki nkeneye gukora icyo kizakureba sibyo akaza akavuga ati aho umuntu wayoboye intara Arya Rwamagana ni mu Iburengerazuba. Iburasirazuba. Wewe Iburengerazuba. Iburengerazuba se hari ikipe ibaye. Simbuze iby'ikipe. Aragira ngo numve neza nimba yarayoboye byose akajya nk'akarere kaza nk'umuri to nk'akaba nk'abakambere.
akumuna yobe intara burya bari umuntu ukomeye bayide akumva nyine yobe intara ugomba kuyobora nawe niyo mirenge rwa ati buri muntu akora ibimushiba umureba intara urumva abafite abameya ayoboye abayoboye ba gitifu bimirenge ayo gitifu utugari abayoboye ba chef w'umudugudu yaronkeka ko abayoboye abamakuru w'amasibo yaronkeka ko kuba aje mu ishyamba ry'umupira maguru mu Rwanda we aje aho gushyira ibiri aje gutanga inshingano z'ushinzwe ikiraka kabiri cyako rero bazatubwira wenda kuko buri muntu uje kwiyamamaza niwe no gutangira kwiyamamaza mu buryo buri open wenda azagenda avuga imigabo n'imigambi avuga ati we nagiye kinzanye kuko abose bose bazavuga ngo iterambere rya umupira w'abato bose bagihurira ariko bose bakagenda nta kibaye barazavuga ngo tuje gushaka umupira ngo football ngo icuruza bose bagenda nakiraho bagenda bavuga ngo turashaka ngo ko amakipe y'igihugu under ages zigomba kuba zihari bakagenda nakiraho bose baza bavuga ngo tugiye gushyiraho ngo gahunda ngo kubujyo ngo amakipe ngazaya gira icyabona gihagije mu baterankunga bakagenda bose nakiraho baza bavuga ngo donc ibintu byinshi bitandukanye ari ugasanga nta na kimwe gikozwe mu byukuri hanyuma iri sana neza narisomye mu turi gusoma incamake wenda bari badukurikiye hari umuntu ushobora kuba yaratarudukurikiye wenda ashobora kwibanyuriramo yego ku mwanya wa perezida Munyangara Alphonse aremewe ni kandida Nick vice perezida wa mbere urumva ushinzwe imiyoborere n'imari nawe no Habyarimana Marcel Matiko wahora amaze imyaka 5 n'igice azongera turi kubera n'umwe kandi we aranabimerita ntabwo ajya sinumva akavuye ateje ego ako nawe bakamukeka ku rundi ruhande ndega na vice perezida wa kabiri ushinzwe tekinike nawe no Mugisha Richard niwe wenyine niwe wemewe gusa kwero gacinya chance de kanamugire wa hirozi bamubwiye ati vuga uvuye aho gacinya niyemerewe rukundo chance rukundo Eugene arambwira ati nyanyagira na gacinya chance Denis nawe baramubwira ati vuga uvuye aho umwanya wa komisari ushinzwe imari Rugambwa Jean-Marie aremewe niwe Mugeni Chantal aremewe abo ni babiri bakamuzavamo umwe ariko akenshi abantu bashinzwe imari bari abagore komisari ushinzwe kumenyekanisha ibikorwa no gushaka inkunga Rwakunda Kinta aremewe uyu niwe mwanya umuntu yamamaze ariko nta n'ikintu akoze kigize komiseri ushinzwe kumenyekanisha ibikorwa bya Ferwafa ubwo barimo gukora na itangazamakuru gushaka abaterankunga nta none mbibabwire none abangaba bashinzwe ngo biri mu byo kumenyekanisha amakipe n'ibiki n'ibiki muri siporo ndamukudakoranya na media neza nta muterankunga n'umwe uzabona ubundi banga ni media nta kindi ni ukuri kuko nese siporo n'abantu Ferwafa sibyeze cyane hanyuma komiseri ushinzwe gutegura amarushanwa turatsinze Amani Evariste aremewe na Nyirangabo Rodrigue Diallo Nyiringabo Rodrigue Diallo nawe aremewe ubwo azava mu mwe komiseri ushinzwe tekinike n'iterambere ry'umupira w'amaguru Habimana Hamdan umuyobozi w'i Jabo aremewe ndetse ndayiragije Bosco aremewe nawe ni babiri witwa Murangwa Eugene legend wa Rio bambwiye bati vuga uvuye aho niwemewe komiseri anga uzumuzatorwa Habimana Hamdan azatorwa ndabyo ndikubwiye Hamdan rwose birumvikana komiseri ushinzwe umupira w'amaguru w'abagore Munyankaka Ansile uramubona ndizere ngo uwambaye uyu nguyu abanyamuryango bamwimira kubi aragumaho kabisa uyu nguyu azayiyobora Mutesi Gloria ntiyemewe kuko ni babiri ubwo hasigaye umwe Mukankaka rero tuzagujya inyuma cyane rwose umukomiseri ushinzwe umutekano n'imyitwarire myiza ku mikino akenshi abangaba bari abafosi polisi ntagira ukajiro nubwo batagize amapeti aremewe na sasa ntangirwa ruwa bajya he koko hano ni umuntu yandikiye aje gushinga umutekano kuki hano ni umuntu yandikiye message ambwira ati morning Serge Munyantwari yabaye meya wa Nyamagabe Amagaju niwe wayazamuye ahita agirwa guverineri aza guhindurwa ajyanwa kuba guverineri w'iburengerazuba football arayizi neza kuko ari mu bantu bayikurikirana cyane Sanyarwa Rufosa turashobora gukurikira futu kweli nimbara kuzamuye Amagaju ariko se kuzamuye Amagaju gutora azamuye attention nese Amagaju n'ubwambere azamutse none zinyo kukemo nzoka zamuka zatu warise nzi zamuka za gasoje ni zazamutse za gore ni zazamutse kuzamura ikipe na kintu bivuze bitandukanye nuko twavugaga kuba meya rega ntabwo uri umuyobozi w'ikipe uba uri muntu
wegizekita ikipe mwifashe gutya ikipe mwifashe gutya azira dufashije amavubi azira fashe tise amavubi kana ministeri nayo ariko nawo zabigira muri uru wese umva ngubwire kure bintu bimeze sibyo reka ngubwire kandi sobere liste tuzamugaruka nawe se kandi kizone banza umva uyu munyentwari munyentwari nimba yari meya wa Nyamagabe akaza kuzamura kuzamura magaju nakano baratse gatari nese ubukazamutse ni Noneze kukinyere kuki akurumva kuzamura ikipe urumwe uri mere None uwo mutaramu nashakira amafoto 10 atandukanye mu nyamara rufose muri stade ngiye na yamereza aho nga ibihumbi 50 zagenda njamwishyura gakeye gakeye mu nyanwa ndamwemeye yari ya mini ya yari yatinza ho No, kuzamura ikipe kuyobora kane ikipe ya muri akare kazamuka na gari mu bya danger serije nawe wakayobora kazamuka ako muhanga ntibyanze muhanga yipfube se muhanga yipfube gute niwe wabaye miliyoni ijana ntibyanze miliyoni ijana nago zituma ikipe izamuka na amafaranga make cyane miliyoni ijana nange zizanzamura nizanzamura nange cyambere wahise muhanga atsinze ya peri ifite miliyoni 60 none wayaye ijana kuzamuka birande komiseri ushinzwe umutekano kwibwe hariwo bita Nageruka Jerome apa Bevina rwose arakoza aho uyu muntu tumutse rangirwa ruwiwe ntahantu adapfunda imitwe aremewe Ari. Kasha gushinga umutekano kuyunga. Mu komiseri ushinzwe umutekano. Eh, akora ubi. Ibi waza ibintu bazabiretse. Ibi bintu igihe wakabyivura gutema bazabiretse. Kandi ubwo ngo wabona zongera kwikura. Igitondo cya karahubu. Harimo Nageruka Jerome. Akaza mu rurangirwa ni babi. Ako wenda wabona urangirwa rurangirwa. Komiseri ushinzwe amategeko Gasarabwe Claudine aremewe. Nawe nyine. Komiseri ushinzwe ubuvuzi bwa siporo Gatsinzi Habat aremewe mu gihe Hakizimana Musa wari umaze imyaka n'imyaniko muri Ferwafa ngo turamenye cyangwa umbaza kashingashyire ku meza ngo aguhe amafoto Komiseri ushinzwe amakipe y'igihugu Bizimungu Clement aremewe Uwineza Pacific aremewe na Ngendahayo Vedaste aremewe hanyuma rero abagize komisiyo y'amatora harimo Kalisa Adolphe perezida cyane akazamo Nsabimana Boniface vice perezida akazamo niyo buhungiro Fidel ugize komisiyo akazamo mu Rwandashyaka Masita Gerwar ugize komisiyo akazamo Muhozi Masuko Pole ugize komisiyo so turi kumwe rero na Gorilla Games kabisa barabwira ko bagufitiye gahunda zitandukanye zirimo Betfair bagufitiye gahunda ya weekend jackpot ibagwa imikino 10 kugira ngo izagenda byanjye nuko bivuze kugwa miliyoni 10 iyo ni Gorilla Games kugira ngo ya bet is fun amaga nabwira ko gufite gahunda ya sangiza ndetse na nyemeza Serije wewe gahunda ya sangiza ndetse na nyemeza uburyo ushobora kuba wasangiza mugenzi wawe ukamuha link link ya Gorilla Games akagenda akayifungura agahita afunguza account iwe yamara gufungura account iwe amaze kuba umunyamuryango wa Gorilla Games agahita anahabwa amafaranga igihumbi cyo gutangira betting ku kanya rwose konti yagati y'amafaranga igihumbi hanyuma kandi yandikishije nyemeza nyemeza n'uburyo bettinga na mugenzi wa hagati yawe muri babiri bandajya njye kuvuga ngo shyira amafaranga ngo muri ibi ngibi ngo ikipe ngo yatsinda ngo ku buryo n'umuntu mu buryo agatangira ngo urabona n'uburyo usigumisha kuri account ubwo rero niko gahunda zifashe ibyo hino ku isi muri Gorilla Games ngo ngira ko kandi abantu bari mu myaka 18 batemeye muri Gorilla Games kandi akanyeri 8 urwego uyu munsi yandikishe cyangwa unyere kuri washitaga domo Gorilla Games akadomo ko ibintu bigende neza cyane bahamagara rero uyu munsi cyangwa ugane ku ma shop yawe cyane kabisa ibintu bigende neza Gorilla Games zatuzanire n'uburyo umuntu azavuga ati Karim Benzema arajya muri Paris Saint-Germain ushye cyangwa utsinde kano kaba ariko hari nicyo bitango team to qualify bajya babikora mu Champions League bati none mu gihe cy'isoko ry'igura ni uyu mukinyi nuvuga ko azajya akajyayo akajyayo miliyoni za ngizi bakavuga ati mwe mushyiraho bitatu cyangwa bingana direkte na hitanya ryo gusa wabura kuvuga ko gundugana azajya muri Arsenal kimwe na Ngolo Kante agomba kujya muri Al Ittihad kubera ko nani Ngolo Kante agomba kujyayo hanyuma n'uwitwa Adama Traore ari muri Wolves yatozogana Nuno Espirito Santo uri gutoza Al Ittihad. Ubadamatora rajye guhita agenda. Baravuga ko diri yamaze kuba negotiation agreement. Ngarajya mu mane ngajya nyereza ashyira Benzema. Se Nuno yagiye hariya. Ngarajya Nuno yagiye hariya.
hari amakipe menshi cyane mukeneye ku mugabane w'Uburayi rega karuvuze yarakubatse yatwaye igikombe cya championnat ejo bundi agaritse ari nasiri aba Cristiano irusha 5 Viki Rukenye se ko mbona ari maramamagara Viki Rukenye se ni umutoto oya hanyuma reka nduhukemo gake ndumva umwuka ugenda ushira kubera ko Ferwafa irangira menama kaji kasana hanyuma reka nduvuga ubutumwa bwa Intra Coffees kabisa numve ingufu gini limited cyo kimwe na matera ya Rwanda Form le paradis di matera kabisa ibintu bya neza cyane ndagaruka mu kanya none imyuka ari hatari maze gutumika uko bimeze Super Flesh bakuzana ikirungo kitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni kirungo umworoza avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworoza batangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage Ingufu Gin Castro Gin Gin G&S Club Whiskey King Vodka Medom Arabian Gin uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengera ikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown nutegura ibirori bitandukanye Ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0785 30 29 52 Kubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba Gura matero tavuye ahuri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa dusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matero ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm matera nyarwanda Inyengo nziza n'iryoshye imisango ikagusha neza bagusa Abasanganize rero Nobilis Guta Gin nagasembuye kuba ku busabane mu bagasangiye bazimanire sindyoshya buzima Sentinero icyanga kidahusha icyaka Nobilis Guta Gin na Sentinero zengwa n'abahanga bo muri Sky Drop Industries aho iwacu mu Bugesera mu Karumuna tunywe mu rugero ariko ikindi nizinywebwa n'abagore batwite kimwe n'abana bari munsi y'imyaka 18 duhamagare kuri 0788 31 83 83 cyangwa 0789 71 76 46 Ngaye ngo ukore rero nyuma yo gutumikira abantu bari mu Intracofits kini kirungo rero gikorwa n'uruganda Super Fresh babwira ko rero ku nkoko z'inyama ibintu bya neza cyane naho kandi babwira ko abantu bashaka ko inkoko zabo zitera amagi ari mu muhondo wa wundu tsitse wa wundu fatika fatika ku buryo ufata igi ukumva nyine ufite ikintu wa muhondo ariko uvuga ati njewe nari umuretu uri mu muhondo w'igi kabisa bana bya bindi byo hanyuma ku nkoko z'inyama no kandi nko kugumbya inkoko ibinganirya sibyo ingana gutya umujyo none wowe iyo ugiye gufata nka gacike ni rege ufata chicken rege gutya ukajya weyura gutya asi munsi wakoze geste ko kuburyo ugenda weyura weyura icyo bita imihore cyangwa se imino munsi ukora gestes ni cyanjye umuntu gitera gahinda nakabikoze basi njyana no hirya hariya se hara hirya twanagiye ariko ngaye ne tuva muri shone ndaza kuri uko bivuze ko bihagaze kuko ndabana kabisa hanyuma turi kumwe kandi na ingufu gene limited ku binyobwa byabo 10 ejo nababwiye amoko ingano yabyo na nababwira na naho ushobora kubisanga Serge arababwiye bavuze batatu bafite Lady Warage musanze mahoko mvugana musanze mahoko mvugana arubavu na mukamira mukamira arivuze mahoko na rubavu navuze musanze mahoko na rubavu hanyuma hari bafite Lady Warage bakagira ngufu nguvu bakagira Rabiant bakagira King Vodka bakagira Club Whiskey bakagira Royal Castro Gin ingi kabisa neza cyane bakagira G&S bakagira Medor bakagira New House ndetse na Hometown jya kurangura uyu munsi ariya
munsi y'isokora mu giwa kigi mujyanye rugenge ugende ubaze ngo kwa mama kiri ni hehe direct urabona ako kanya bete baguhereza ubwatsi urabo wahageze bafite abadirano hose mu kazi yose ugende ubaze ute se nihe nabona ibinyogo bya ingufu gine ejo nabwo kandi ubabwira abantu batatu n'umutsi ndabwira handi tubwire wenda babwira muhanga babwira muhanga abona bambwirire babwire huye ni nyagatare babwire aha sare kamadere muhanga ay muhanga Théophile Didas Miterase banani Diogene Bosco Claude abenshi bereye mu kivoka cyane ku kivoka hariya hanyuma ihuye Musonera Camille Vandame Bizimana Jean Paul Egide Jean Marie Viani ahandi bambwiye ni hehe Nyagatare abantu hakubita kabarondo se wakabarondo dukubita kabarondo ejo tuzabwira bari nyagatare kabarondo Damascene Nsenga Bagaza Pacifique Danieli Mbarushimana Bizima ma style kabuga ndakubwira uyitwa mwesige ase juma bimeze bite ko nakiri umubwira ko babanye promotion kudakandakanye nyi kandi juma nawe rero urananiranye rwose ase makuru ya titi fit freaks mpamagare mu kanya n'umuze turi ko bimeze hanyuma tuvuye muri Ferwafa tujye muri Kiyovu direct sikimo tatujyanye Ferwafa dukoze ibiki Sifiri kwa fakari tugomba guhera hanyuma muri Kiyovu Sport aho baravuga bateraga duko kubitemo umweyo baravuga bati rero uwitwa Elisa Keith Sekisambo baramwirukana uwitwa Riyad Nodi baramubwira ati thank you so much Mateso Jean de Debati thank you so much na Dabo Seydou muze wa Orbit warukuye kugenda ari Dabo Seydou Seydou ahubwo dore umuntu tugomba gusimbura witwa Juma Kasajara ugomba gusimburwa na Dabo Seydou ni titi Titi tumuhamagara agende kudepoza. Oya bagenda bwo bamwirebere. Juma Kasajara utabigira brag rwose I'm coming bro. Ahubwo Marrakesh ni usigaye utuye. Nta bintu byo kuvuga ngo bagimbwe ngo atunga depoze. Afite ibyangombwa byose bamurebe cyane. Hanyuma wowe mu mikino nyuma kuntu babuze coach fitness. Ye baba wewe none uko ubona abakinyi bari kugwa. Ndabwo yitego mukuru abatsinze. Sukura coach fitness. Je pri rambutse hanyuma tuvanga aho muri Kiyovu Sport byaje tuzagera tubigaruka ho gakeye gakeye kabisa tujye muri tennis rero hariya muri kicucu bari kubera imikino babwira ko no muri Rayon Sport witwa Bugingo Bugingo Hakim Bugingo witwa mugaru ejo yaje kurwana umwanya na Ganijuru na Muvandimwe Muvandimwe Shamari hako Muvandimwe ndaza kumubaza araguma muri nasojera yaragoye ko yaguma arasoje cyangwa ni sezo ya mbere sezo ya mbere ya kabiri Yura yaje kugwa amasudi. Harya. Eh, tuzo ya kabiri. Hago ndaje muze muze ati mubaze nti dinyo bite. Oya aratekereza nka muri etensere. Dakare kaka mu bantu mwaje muri etensere. Kandi asoje afite uduforum. Muzabaje. Kasira uri ku centre ya abigura ndese na cross. Ese abigurane na Hakim. Era pressure hariya. Ntacyo. Tugumenye ko muvandimwe arubatsa ratuye na pressure afite. Ifaranga kuye muri leyo na ribike. Bwana aribika si franga irabikika nashiro business umugore agenda akore arayifite ariko hanyuma agende ashake nyongere ase muri gorera nago yatera akarya ifaranga rya hajiri rishyushye gorera na gatatu igira eh gorera na na left back igira na na gatatu igira rwose gorera ajye gasogira left back azashize ubwo basigaranye umwana witwa Robert Mugabe aracyari umwana haba ufite witwa bashira du bashira duru kenani ndavuga muri gasogi eh muri gasogi yava umwana witwa Robert Mugabe niwe nyina asigaye bafite na trezor ndabarasa tuzakunda cyakinara arahari ari heze arahari arahari tuzakona dizuita batari match ya police nimo baramushyizemo akajya ajya muri accident ari kinye trezor yarakize nzi yakoze ubugo yamaze gukira ko rubukwe ubu ni umugabo arubatse wo bita Trent Alexander Arnold naramwemeraga ariko nako yagize imvune sha inyuma hanyuma muri tennis hariya kicukiro rero hari kubera imikino ya Billie Jean King Cup na 2023 rero na makipe y'ibihugu akubiye mu itsinda rya kane kugana Afrika ari guhatanira rero mu kicukiro kugira ngo ariko yava muri group 4 ajya muri group 3 kuko group 3 zakina mu gihugu cya Kenya gore ku tariki 12 hanyuma ejo hakinaga umunsi wa kabiri wa Billie Jean King Cup
wakinwe rero kuri wa kabiri mu kiciro cy'abakina ari umwe kuri umwe singles ikipe y'Rwanda yari yohereje Gisele Mumararungu yatsinzwe na Shana Martin Mao mu Tanzania kazi hanyuma kandi amutsinda amaseta abiri ku busa hanyuma kandi witwa Chantal Mutuyimana atsindwa na Esther Mohamed na Kulange from Tanzania abiri ku busa hanyuma mu kiciro cy'amakipe doubles aho bakina muri babiri babiri iyi kipe ubone iyo iyo uri muri screen yawe yatsinze ya Tanzania abiri kuri imwe kuri wa gatatu rero urwanda rwaruhutse kwera ku rwanda ramwitsinda ry'amakipe atanu rwo rwaruhutse ruzongera gukina ejo rukina na Angola ruzakina mu gatatu rukina ikipe y'igihugu y'Ethiopia ikipe ikomeye cyane ako n'umundi baza nawe uyu munsi rero twagiye muri studio harangiye singles indi mikino singles twe turi wacu hanga tuzaba twagiye studio hatsigaye ari maze gukina indi mikino singles uwitwa Miyali Ranaiva from Madagascar amaze gukabukira uwitwa Marietu Andre mu Senegal abiri ku busa uwitwa Mekedes Shimet mu Ethiopia kazi yakabukiwe na Shana Martin mu Tanzania abiri ku busa abana bari kumwe mu Misiri no Rwanda uwitwa Linda Claire Elundu Nga mu Kamerun amaze gutsinza uwita Siape Senatra mu Lesotho abiri ku busa uwitwa Helene Nkumalo from Mozambique Cabo Delgado yakabukiwe na Gabriela Martinez w'Umunyangora abiri ku busa uwitwa Marie Noel Odongo wa Congo Brazza yakabukiwe na Marie Micheline Bosman Egate amaseta abiri ku busa mu kanya harakurikiraho doubles bakine nk'amakipe hanyuma nyuma yaho imikino irangiye bagiye kugusura Kigali Genocide Memorial Site hara ku Gisozi urumva niko hanyuma uwitwa Juma Goalkeeper nawe ambwira ati bimeze bi Juma Goalkeeper wa muzamu w'Inyamirambo bamwita Juma Kaseja Juma ariko azeza wiyuze deta abaguruka azukuna meze meze nko bita Diana Jigui Diara bamwita ubundi Jigui Diara itwa screen protector ubwo itwa screen protector niko bamwita hari cyakoze kibamuzize reka tiwe ninde muno mu byo byose no bita Baraka Adson Mpenja cyate ubwo bane screen protector ya neza rwose ubwo ni ati broke ibamu wi ubundi tuzita covers muri muri premier league se bwa tutaramwita se batiri se bwa tuzi turamwita poche se bwa tuni cyane buri kimwe cyose mu kipe kabisa kuri telefone se bwa tubamwita ndi bikize namwita Sharije namwita namwita hanyuma mbere yuko dukomeza n'andi makuru protector ni izina rya Jigui Dia hanyuma reka dutumike gato turi kumwe na Star Times turi kumwe na Nobilis twayatambutse turi kumwe batuzanire Star Times batuzanire Ahupa na Matera Dodomo Ahupa mu ndaza nkubwira ibyawe mu kanya eh bazaze kubitemo uzumbwira ibyazo hanyuma ukubite mu filizo w'amakuru avuga muri Afrika kuzamura kugera ku mugabane wa Aziya ni Burayi uko bimeze kwezi uhabwe yisumbuyeho gura abonema y'ukwezi urebe buke yo hejuru kuyuguze uguze unique cyangwa super buke ahabwe iminsi itanu y'inyongera biryoherwa na Magic Sports TV shede yo yonyine ikwereka shampiyona y'u Rwanda live mucikwe n'imikino mpuzamahanga nka CAF Champions League Confederation Cup bakunzi ba Cristiano Ronaldo ni kuri Star Times Bundesliga ku bakunzi ba basket tubafitiye na NBA Star Times ibyifuzo byanyu n'inshingano zacu nk'uko u Rwanda rukwiye ibyiza nawe ukwiye ibyiza mu rugo rwawe gira TV iwawe wishyura make make uhereye ku 11,500 ku kwezi gusa ku bindi bisobanuro wahamagara 0795 991 441 na 0788 64 54 58 58 cyangwa ugasura urubuga wa eshatu akadomo ahupa pay akadomo rwa ukaba wanadusura ku biro byacu biri muri Centenary House igorofa rya kabiri Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye nikubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma
nisangire gukura kuko mbirimo neza wowe se yaurikihe kumbashisha mama na papa ije wasangwe ije pupe parangango tubirimo imba nibiki abana wanjye mbaye ibyo bifuza byose kuko mbirimo wowe se Bituni gurize na mokash, mazu habga mahirgo yu kwe mkani jihembo, nyamukuru cha mafaranga milione shanu. Mwere tubirimo promo. Kanda kanyanyeri jana na mirongi na inakabili, akanyanyeri chumi na gata tu, winjire mwere promo ya mokash. Tanjira uyesha mahirgo yu kutindira cash, uri chumeru, na uri kwezi. Ama teje kona mabgiriza, vila kuri chizwa. Bayita mokash. Mokash. Mokash nanjye rero ukuntu ibintu bimeze ngo bagutanga Mokash Mokash tunga ifaranga wishyire bitu nagurize umuzamure hari umugabo ngiye wenzi w'ishiti yanjye ageze gwe kuba Mokash amugurize 1800 ubwo miliyoni 5 zazisindira ubwo miliyoni 5 zazisindira ubwo kuri uwo mugabo w'ishiti yanjye Mokash bimeze kuri Mokash nuko ubitsa ukarabikuza ubundi ukazategereza ko ushobora kuzaza amanyamimo ngo zatsinde igihembo cya miliyoni 5 aho pa bimeze bite Aupa www.aupa.pay tunga televiziyo gira tv munyarwanda cyane rwose ngwino hano kuri webwe nibushaka aho bitiye tv korera ku muhima ya pusi 33 n'ebyiri hari ni 17 pusi 17 aho karaga televiziyo ngenza hagura kangana kuri ka pusi 17 giye nkareberaho imikino itandukanye muri wo decoder ya Star Times kumana babwiye 3 ukora abanyarwanda batunyarwanda bakunda cyane bakunda tukabiri 33 nibanza gutanga ubundi ushaka kwitanga gutangije 173 kuyigura kuyigura direct ariko utanga 33 andasigaye ukazashyira mu mezi andasigaye ukazashyira mu mezi 3 18 18 18 18 afere gatirangira hanyuma kandi turi kumwe na Star Times bagira ko rero bafite gahunda yo kuba bakwereka imikino yose yo ku migabane itandukanye za Serie A zicaho za Bundesliga za yes championnat cyaho za NBA zicaho imikino itandukanye nka za FA yageze bibakiri muri qualifiers zicaho amafilime meza bakunda za novela abakunda za cartoon ibintu byose biriho ari cyane. Shape mu Rwanda. Ah kuri Magic Sport TV kabisa. Ndetse na Virgin King Cup iri kubera kicukiri guca kuri Star Times. Kuri Magic Sport TV ibintu bimeze neza cyane. Cyane hamwe na Star Times. Hanyuma kandi nabwiraga ko mu gihugu cya Tanzania serije ku munsi w'ejo bakinaga umunsi wa 29 wa shampiyona witwa Saidon Tibazon Keys Antibiotic. Uriya rero naje kwitamo ibitego bitanu ubwo ikipe ya Simba yatsindaga Police Tanzania ibitego bitandatu kuri kimwe yateretse ibitego bitanu serije icyo gitego gitsingwa na Israel Patrick Mwenda Simba yari itsinda ibitego bitanu bitandatu kuri kimwe hanyuma Saidon batamukabukira baro baravuga ati uri umuntu w'umutara amaze gutsinda hatrick ebyiri kuva numa kuva yageramo hari hanyuma rero kugeza ubu Saidon afite igitego 16 15 hanyuma Fisto akaburusha igitego kimwe asigaye match 16 hanyuma Yanga yo yangagije na Mbeya City ibitego 3-3 hanyuma ikipe n'imikino yabaye singa idatsinze Rufu Shooting 2 kuri kimwe Tanzania Prisons itsinda kimwe ku busa Mutibwa Sugar itsinda kagira Sugar 3 ku busa IHF 3 kimwe na Geita Gold Coastal Union itsindwa na Azam 2 ku busa haratangazwa rero uyu munsi mu kanya nibwo bari gutangaza igishusho gikombe gishya cya shampiyona kizatangwa rero kuwa gatanu ubwo kipe ya Young African izabikina n'ikipe ya Tanzania Prison zari kuri Mbeya umujyi wa Mbeya ahitwa Sokoine Stadium niyo igikombe kizatangirwa impamvu igikombe cya shampiyona Tanzania gitangirwa hanze hari politiki yo kugira ngo begereza ibirori bya ruhago abaturage niyo mpamvu ubona ko ibirori byinshi ntabwo bishobora Dar es Salaam ahubwo bibera hanze ya Dar es Salaam hanyuma kandi rero muri CAF Champions League rero barabwira ko uwitwa umunyetiyopiya Bamrak Tesema Weyesa niwe uzasifura umukino usoza umwaka muri CAF ngo mbere yuko bakina Super Cup niwe uzasifura umukino wa Al Ahly na Wydad umukino ubanza Al Ahly yatsinze Wydad ibitego biri kuri kimwe hariya kuri Cairo International Stadium ariko ikipe ya Al Ahly ikavuga ko ngo umusifuzi itamwemera ariko ntimwemera gute nibitamwemera zashaka uwaye
hanyuma rero uyu musifuzi baravuga ko uriya mukino ari waza asorezaho cyangwa se ari we mukino wa nyuma azasifura kuko amaze gusifura mukino 38 ya Champions League bityo rero akavuga ati amasotayazi kunya 43 hanyuma rero Karim Benzema yiburutse ko haze mu bita antibiotic hanyuma rero kandi Karim Benzema Serge yamaze kuba yerekanwe mu kipe ya Al Ittihad hari mu gihugu cya Arabia Saudite ko azajya hembwa 1000 ku mwaka azajya afata byibuze miliyoni 107 n'ibice bitanu z'amadolari arakurikira Cristiano ku isi Cristiano warahembwa 214,000 ku mwaka abita Karim Benz hanyuma abashobora kumusangayo barimo uwitwa Ngolo Kanté wa Chelsea mu Bwongereza Sergio Ramos w'ikipe ya PSG mu Faransa nyuma kandi akazana Adama Traoré wa Wolves mu gihugu cy'Ubwongereza Serge rero ni gutyo ubuganda zifashe Karim Benzema na Cristiano ntago baza gufatanya gukurura abandi bakinnyi bo Cristiano yabaheretse ko bishoboka baragenda icyarimwe mu kwezi kwa gatatu muri impeshyi none iyi sezo itaha ko azagenda ubwatsi isezo itaha azahita agenda Ramos Ramos aramanuka isezo itaha eh ahita agenda Thiago Silva Silva amanuke Toni Kroos amanuke Modric agende Azipa manuke Modric agende undi muntu abonye Riyad Mahrez Riyad Mahrez nayo ngo bamugeretse Diego Costa bakosta aba ba Adama Traoré ba Casemiro nabo barasoza bamanuka Casemiro na Eriksen arashaka ba Eriksen nawo arasoza nyanyagira utagira ngo De Gea burani bakomeza kumugaragura muri Man United azigendera umubwiro aza naho undi bura bakwiye kujya umusaza w'umuzamura Ndi igororise nakwigera. Eka igororise sha. Ndi igororise. Bizaba mandanda, ubundi mandanda yaracyambara ikimo. Wabuga ari mandanda ko kugira ngo yigirwe zerera yagiye muri Arabia Saudite. Buriya period rwose yaseze. So ubwo rero iminota twagenewe na program manager ikaba iyoyotse kabisa. Reka tuzasubire ku munsi w'ejo muri sports zone ko saa 3 witwa Serge Kayitare Sabimana araza kubabwira. Sabi wansabi. Araza kubabwira arabigezweho urunsabye yaranyemeje ngo nkuzatwitwa nsatsa eh ukubera ko ngo bitwa ngo ba bansaga ngo nimba ngo ari venerana ngo yasige yita ngo veve eh ngumbu natwe tuzatwitwa nsatsa aho hanyuma rero ubwo nawo ko nguko araza sabaraza kubabwira ibyo bigezweho rero muri uwo mugoroba reka tuzasubire ku munsi weje ku isaha y'isasaba ya ku isaha 8 imana ikomeze bari na Jeff rukomwe gushyimo bayidewe ariko tumubwire tuti uhorane icyo kunywa n'icyo kurya Imani kurindi cyaka.